Yesu ashimwe. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo kandi ndiringira ko muri amahoro Imana ihabwa icyubahiro. Turashima Imana ko dukomeje kubona umwanya mwiza kugira ngo tuganire, turebere hamwe imirongo yadufashije mu bice twasomyemo. Uyu munsi twasomye igitabo cyo gutegeka kwa kabiri, igice cya 16, igice cya 17, igice cya 18. Twasomye kandi muri Zaburi 38, dusoma n'urwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya, igice cya 2, Imana iduhaye umugisha. Muri igitabo cyo gutegeka kwa kabiri twagiye tubona amategeko atandukanye nk'ibijyanye n'ibya Pasika n'indi minsi mikuru Imana yagiye iha Abayisiraheli mu gihe bari bamaze kuva mu Egiputa, ibabwira uko bazajya babyitwaramo. Hano ku bya Pasika turebye ku murongo wa 5 w'iki gice cya 16, haranditse ngo ntuzatambire ibya Pasika ahantu hose iwanyu Uwiteka Imana yawe, ahubwo ahantu Uwiteka Imana yawe izatoraniriza kuhashyira izina ryayo ngo rihabe, azaba ariho utambira umwana w'intama wa Pasika nimugoroba izuba rirenze mu gihe cyo kuva kwawe muri Egiputa. Uzajya uwotsa uwurire ahantu Uwiteka Imana yawe izatoranya. Mu gitondo usubireyo ujye mu mahema yawe. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ushaka kwereka yuko ijambo ry'Imana ritwereka ko bitari ugupfa kubikora uko umuntu abitekereza, ahubwo Imana yari yashyizeho umurongo, yari yarashyizeho ko bizajya bikorwa. Iba hari amategeko kandi bakayagenza gutyo. Hanyuma mu gitabo cy'Abagalatiya twasomye, twabonyemo ukuntu haje kubamo ikibazo kubera yuko Abayisiraheli baje gusa n'abanyamahanga, bitera ikimeze nka confusion. Ariko Pawulo abisobanura neza ko Imana itarobanura ku butoni, kandi ko batatsindishirizwe n'imirimo itegetswe n'amategeko ngo bibe ari iby'Abayisiraheli gusa, ahubwo Yesu yaraje ubutumwa bwiza bugera no ku banyamahanga, kandi abamwizeye bahabwa ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Niho twasomye ari naho murongo tuzirikana none ku murongo wa 16 w'igice cya 2, twasomye ngo nyamara tumenye yuko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ahubwo atsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Dore ndetse natwe twizeye Yesu Kristo kugira ngo dutsindishirizwe no kumwizera bitavuye ku mirimo itegetswe n'amategeko, kuko ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Imana ishimwe kandi Imana idufashe. Hano yasobanuraga ko nubwo amategeko bari bayafite nk'Abayuda nk'Abayisiraheli, ariko siyo yabatsindishirije, ahubwo nabo barizeye bizeye Kristo kugira ngo batsindishirizwe. Ubundi gutsindishirizwa ni ijambo rikoreshwa nko mu bucamanza, umuntu akaba yaratsinzwe agahabwa igihano, agatsindwa n'urubanza rwose agahabwa igihano agomba gukora. Noneho hakaza umuntu ukora icyo gihano cyangwa wishyura ibiguzi bingana n'igihano yahanwa ku mukimbo cye, bigatuma we ahinduka umwere kuko hari undi wakoze igihano mu kimbo cye. Nicyo rero Yesu yadukoreye. Haleluya. Yesu yaraje ahanwa igihano twagombaga guhanwa. Urupfu twagombaga gupfa nirwo yapfuye. Ntabwo rero dutsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko cyangwa n'imirimo myiza dukora, ahubwo dutsindishirizwa no kwizera Yesu Kristo. Hari igihe abantu bibwira ko imirimo myiza ihagije, rimwe na rimwe kumva n'abantu barabivuga ngo yo nguriya muntu ni umuntu mwiza, ngo agira ubuntu, nguriya muntu ni umuntu mwiza, ngo agira urukundo, ngo ni imfura, ngo ni umuntu mwiza. Ariko ibyo ntibihesha ubugingo. Kubikora ni byiza, kubikora ni byiza cyane, ariko ntibihesha ubugingo. Igihesha ubugingo ni ukwizera Yesu, ugakurwaho urubanza rw'ibyaha, ugatsindishirizwa. Kuko igihano cyari kuri twe, yemeye kugihanwa mu cyimbo cyacu. Iki tugira abana
b'Imana ikitugira baragwa b'ubwami ni ukwizera Yesu Kristo kuko ari udutsindishiriza. Urashaka gutsindishirizwa? Urashaka kuba umwana w'Imana? Izere Yesu. Birashoboka kuri ingeso nziza. Abantu bagushima bakanabivuga nawe ukaba wizeye rwose kuri umunyangeso nziza. Ariko mwene danagira ngo nkubwire ko bidahagije kugira ngo uzabone ubugingo buhoraho. Hari ikibanziriza izo ngeso nziza cyatuma utsindishirizwa nuko wizera Kristo Yesu ukamuhindura umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Noneho za ngeso nziza zigira agaciro kubwo gutsindishirizwa na Kristo. Ntabwo dutsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, ntabwo dutsindishirizwa n'ibintu byiza twakoze kuko ntabwo byadutsindishiriza, ntabwo byadukuraho igihano twari dukwiye guhanwa. Ariko dutsindishirizwa n'amaraso ya Kristo kuko yemeye gupfa mu cyimbo cyacu. Kumwizera, kumenya icyo yakoze ku musaraba biduhesha ubugingo buhoraho, biduhesha kuzabana n'Imana iteka mu bwami. Mbese wizeye Yesu? Imana iguha umugisha. Ujye ugenda akuyobore, ugende nk'uko akuyoboye. Ariko niba utaramwizera, niba wumvaga bihagije uri umunyangeso nziza, kumva birahagije. Ndakugira inama uyu munsi yo kwizera Yesu kuko ingeso zawe nziza ntizagutsindishiriza. Imirimo itegetswe n'amategeko ntiyagutsindishiriza. Dutsindishirizwa no kwizera. Ndetse kwiringira imirimo itegetswe n'amategeko ni uguhinyura ubuntu bwa Kristo, ni uguhinyura igikorwa Yesu yakoze ku musaraba. Kuko iyo amategeko aza kuba dutsindishiriza, ntabwo Yesu yari kwirirwa aza mu isi. Ariko yaje gucungura umuntu kubera ko amategeko atabashaga kumutsindishiriza. Dutsindishirizwe rero no kwizera Yesu. Nawe umwizere, umwizere Yesu, ibyo bizaguhesha ubugingo, ibyo bizahesha agaciro ya mirimo yawe myiza, ibyo bizahesha agaciro za ngeso zawe nziza. Ikibanza ni ukwizera Kristo Yesu akagutsindishiriza. Icyubahiro cy'Imana iteka.